Kandi hakaba hari uduce twinshi, ndamenya ujya. Ngiye kureba papa Anakireti. Iwanyu ni mu cyaro? Mu mujyi. Iwanyu ni mu cyaro? Mu cyaro. Mu cyaro ntabwo ari papa yitwa Anakireti. Yitwa Anakireti. Akaba atuye hehe? Atuye iwacu we. Iwanyu ni wakigoryi. Nturi umusazi. Wapi, ubwo iwacu habaye umusazi umwe wonyine. Bamwita Ndindi, ndamuzi uwo nguwo. Uramuzi? Umusazi wenyine. Tubwire ibikugenzura, reka kwiba gutesha. Ntagukubita ubwo. Ibintu utangiye. Hano no mujye mundebera. Ase ubundi reka nkubaze peti. Urambaza iki? Ubundi bite byawe? Nta bintu nigeze na njyewe, nibwo nje nangaha nta kintu nigeze. Amakuru yawe sha. Mana yanjye, njyewe nta makuru mfite, njyewe nibwo ngera inanga muri Kigali, nta makuru yaho mfite, nta makuru. Tugikorere iki? Murimo murandenganya. Kuva mu cyaro, ariko icyaro ntikikuvamo. Kuko urumva ibintu uri kuvuga bijyanye n'igihe ugezemo. Ngandebera nese ngeze mu kihe gihe? Ndi kubona ari saa 11. Barimo. It's the search comedy, yeah. Uduseka tukishima, uri impano. Ugira hano ngaho ibimodoka by'i Kigali bitangonga sha. Hey, uru nguru noneho. Dore urumodoka. Kampamagare papa mubwire urumodoka mbonye i Kigali. Aro papa. Reka name nakumva muhungu wa. Ngeze i Kigali sha. Ngeze i Kigali. Harabura gato ngo ngere, haciyeho urumodoka ruhetse ibintu bimeze n'amabya. Ngeze i Kigali se nonahara? Oya, ngeze hahandi. Hajya bahita ngo ikira, ariko ndi hafi kuhagera. Ahagana he bahita ngo iki hano? Numvise bavuga ngo niba ari ku Ruyenzi. Ni ku Ruyenzi? Aho ngaho. Ku Ruyenzi ushyitseyo nonaha? Cyo nahageze, ubwo kanze mu kanya ndaba nkugezeho. Ugende neza ibimodoka bitakugonga rero. Nabonye ari na binini byahita binanyica. Kumera rwose mwana, ugende neza pe. Ndi kubona hari ibingibi, ndi kubona ari ibintu by'umukara, niba ari byo bita kaburimbi. Ibyo kaburimbi. Kanze nambike, ndi kubona hari na situwasiyo. Ihute ihute. Uri impano Imana yaduhaye, ibihe byose nimwe twibagirwa. Tatunda muzirikane, kora subscribe wayebe. Inaha haba n'abantu bapima inzoga. Wowe urwagwa. Mbibwire papa. Aro papa. Reka name ndakumva muhungu wa. Umva, mbonye n'abantu bafite igare nka rya rindi ryawe, bafite n'urwagwa. Rya gare ry'akayuya. Bumwe bita ubuyuyuso. Ubuyuyuso za zindi zitagira amapine yaboze. Yaraboze yose ndayabonye. Uzi ukuntu kameze, ni nka ka kandi kawe. Ugeze hese? Ndetse agatogwe ndi kubona abasitari imbere, kanze mbanze mbabaze aho abantu bajyaga inaha. Babaze wumve nibatakubera umwana mu, babaze wumve. Ndakuvugisha. Sawa umbwire mwana. Sawa viye. Kama wangu. Imeze bite ariko? Sawa mwana. Oya mwana ntabwo ari cyane. Yewe waragoheranye pe, unanirwa no kuza kunsura mwana. Hari naraserutse mwana. Ese sore cyure. Ase sha ntabwo uzi ko nari naragiye gusura icyana wangu. Yego se? Nari naragiye kugisura mwana. Ni ibyo ngibyo gikomeye. Umva se. Ndabona ka gasore kari akaje mwana. Kariya. Ndabona ari akanyacyaro pe. Kariya biragaragara. Karimo karareba imihanda wagira ngo ntabwo kayira. Ukuntu kagenda karebuzwa n'amamoto. Abanyacyaro koko mugira isura. Bimeze bite abahungu? Ni sawa sawa. Komera sha. Amakuru yawe. None se mwandangiye abantu baje inaha i Kigali ahantu bajyaga. Abantu baje. Ahantu bajya. Baje inaha. Ko nzi ko i Kigali hagera abantu benshi kandi hakaba hari uduce twinshi, ndamenya ujya. Ngiye kureba papa Anakireti. Iwanyu ni mu cyaro? Mu mujyi. Iwanyu ni mu cyaro? Mu cyaro. Mu cyaro ntabwo ari papa yitwa Anakireti. Yitwa Anakireti. Akaba atuye hehe? Atuye iwacu we. Iwanyu ni wakigoryi. Nturi umusazi. Wapi ubwo iwacu habaye umusazi umwe wonyine, bamwita Ndindi, ndamuzi uwo nguwo. Uramuzi? Ntawe umusazi wenyine. Tubwire bikugenzura, reka Uri kunkubita se? Ntagukubita ubwo Ibintu utangiye. Hano no mujye mundebera. Ase ubundi reka nkubaze peti. Urambaza iki? Ubundi bite byawe? Nta bintu nigeze na njyewe, nibwo nje nangaha nta kintu nigeze. Amakuru yawe sha. Mana yanjye, njyewe nta makuru mfite, njyewe nibwo ngera inanga muri Kigali, nta makuru yawe mfite, njyewe muri murandenga. Nta makuru mfite. Tugikorere. Yewe Tugikorere. murimo murandenga. Kuva mu cyaro, ariko icyaro ntikikuvamo. Koko urumva ibintu uri kuvuga bijyanye n'igihe ugezemo. Ngandebera nese ngeze mu kihe gihe? Aha. Ndi kubona ari saa 11. Subiza, barimo barakurenganya, bagukubise. Ndebera nk'ukuntu utangiye kunyanduriza agapira bakangutse. Wari waba n'ako gapantaro tutarakajyana umusore. Ahubwo iki gihe Nta kintu kirimo, harimo amakariso. Ko mbona bari kuguhamagara, muri kuguhamagara twumva ibyago. Aro papa. Karame, ndakumva mwana we. Dore ngeze ku muhanda none ba batibe batangiye kumuhotera. Ubwo ibyo bisambo birakubaza iki? Ntabwo mbizi ikintu bari kunshakaho, banze no kundeka ngo nigendere. Birekesha bitakubangamira, bakuretse ukigendera. Umwana utamwigendera. Umva wagisaza. Barenda no kukupa. Umva wagisaza. Umva bari kunkubita, umva barimo barankubita. Mwana cyangwa umwana akigendera. Uwo mwana uri kuvuga rero ahantu agiye kuvugira urahazi? Hehe? Agiye kuvugira mu ijuru. Sha mumbabarire rwose, mumureke agende. Imbabazi ziba kwande? Reka manze nkubwire, nk'umwana niwe ngira wenyine pe, mumureke agende. Dore Arya nta mugore ufite. Ndi ikinege none ndebera ibintu murimo gukora ku mwana w'abandi. Yarahukanye. Yarahukanye. Ye. Wajyaniriza agakonyo ku bukwe. Uzi ikintu tugiye kumukorera? Ye. Kira gira. Ntabwo mana. Ntabwo mutangiye. Ukuremo n'utwo tuntu. Mutanyicira umwana sha, mutanyicira umwana. Mana yawe. Aho yafungura n'imifuka n'imifuka. Ntabwo mana, nta kintu kirimo, nta kintu mfitemo, mwanditse nkigendera. Yewe. Ntabwo mutanyicira umwana. Nta kintu kirimo. Ko turagatsinda. Ntabwo mana yanjye we. N'iki kibazo? Agashati kanjye. Humura, ugiye gupfa sibyo? Ntabwo wapfa kandi ufite imyenda yawe. Ntabwo mama, mwambabare nkigendera kuko Umva musore. murambaza iki? Maye, banza usezere umwana wawe, banza umusezere, banza umusezere ryari. Ntabwo mana yanjye. Fone ivuyeho mwe, fone ivuyeho. Zana hapa gita. Fone ivuyeho mwe.